Ndi papa sava. Telefone? Yes, Rwose telefone. None Iminsi myinshi. ndara ariko Ako telefone. Hambura amadede uko usigaye asa. ndeba nasaraza n'amafaranga. Naramo hano cyangwa ndakoresha icupa papa sava. icupa. Ahubwo cyeka muri hanga serviette nkarihanagura. Reka nze nkazana. Numaze kuba umunyakabari ntiwanacisha agapira. Cyane nakagira gutya ariko nyine agapira Ako nako. gaterereza. Ntago kabaki. Waze kukazamura. Aryo ubwo wowe nzana icupa ryose cyangwa Oya nkuzanira nsukiraho nsukiraho gakeya. Abaza. Biragenda se. Biragenda ariko rwose madederi yarantangaje muri iyi minsi. Kubera Urimo kugenda se we. Oh yes. Arimo guca. Noneho bitari nibyo kwisiga ba. Muziranye dakera. Hanbanye ahubwo maze iminsi nduhuka mfite akaruhuko. Birarenze. Muziranye biri musi ya. Ese wamungane? Oya birarenze madederi. Ubona se ari byaragenze. Akosha nta gafaranga urimo kubona. Aka kazi kanyu kaba mama. Rero niba ari ukwiranwa nawe cyane. Sinyana nabibona. Oya arakeye madederi. Mbega nyine mba numva ni bisanzwe nyine. Ntabwo mvuga ko uko ntabona pasi. Aragaragara nk'umuntu ufite amafaranga. Urabona ufite itoto. Ufite itoto. Urafite. Urakoze cyane. Ariko namwe nuko. Nta yafite amafaranga se. Kakazi wakiyumva bitoye. Kuba komisiyoneri se? Ewana, rabanza ikamubwira. Waba muri uyu mujyi ntugerageze ibintu byose ngo ugerageze ariko bikunda. Usikare wa mbere mbonye umukomisiyoneri w'umugore. Ku izina ry'Imana. Barahari ahubwo mutarahura ariko kuba bahari barahari. Barahari cyane. Bavuga ko bwo muhuye ariko barahari cyane. Ubu se njye baje kwisobanukirwa nyine bakora akazi. Njye maze iminsi. Okay, merci. Maze iminsi rwose. Burya kandi ko mugurisha ni bitatu ni bingahe? Bibiri. Ya. Cyo kintu nkundira. Ikonje cyane. Urashaka ishyushye se? Ntacyo kukagira kunyota. Aka gakonje niko kagira. Kaba ari keza cyane barakugenda gakunda. Konje harakonje. Nako Muryoherwe. Ntabwo murakoze kuko tuva ntabwo risizere mu modoka. Ntacyo n'ubundi buri fata. Handi sumeze ute? Esa nanjye niko akundi. Ari ukuntu ngiye nihisha mu bantu. Mwene zitaye zacu. Ya zaza ndi baba ngo Imana gukuye igisuzuguriro. Oh yes. Oya buretse. Uzi ko ushobora kuba waburaye. Ushatse kuvuga ko urashaka kuvuga ko nta kubuhagaze. Nyine hari ukuntu ubona nta kintu ufite. Ako buryo wambaye akenda gafuze. Utaramo gakweto kawe gakeye. Ugakubitaho ni ukongeraho n'iyitaye yani. Hagucishamo ijisho. Ndakurahiye. Reka. Ariko byo nta no ari kunyuza muri. Nta ari gucishamo. Telefone we. Ko nawe ni sawa tu. Se atunye ntiyakoze. Ntabwo turi bumwe gusa. Hadushyira akantu turi burya. Hatu. Nako kaba ari sawa. Hatu. Ko ndi kumwe n'abakire se nagendanye n'abarifite. Ndabuzwa ni iki gahunda no kwisanzura. Ariko nawe uzi kuri higa shaka. Amaza ngo ngwiki se musaza. Ariko rero ntabwo tumwere hamwe die. Kana numvise ariko hano ntago bahenda. Nzajya nza kubafata kana. None se ubwo se ewana ko muba mutari kundangira abakiriya ariko. Abakiriya se. Ni abantu baza bashaka utuntu ko ngewe ewana aka kazi narakiyemeje ngo mbakora neza. Boro zose n'impaka umva amazu meza ibibanza byiza amamodoka ushaka imodoka y'amafaranga make kandi kiri yose ibintu byose ngiye n'abantu nabagurisha aba kanyagwa ahubwo rero ubwo nabuze ikintu nguha amakazi bitaba byawe n'igicuruza by'abantu oya ariko no kuganira ntago ari byo gutembya ariko kuri sinigushira mu biganiro ariko ntago nabagurisha da ariko hari ukuntu umusore wabuze umugore namurangira umugore wabuze umugabo nta kabisa none usigara umuranje ikibazo cyo nzasigara n'umusaza mukuru n'umucecuru mukuru icyo kibazo ko nyifite ufite ikibazo se ufite umugore Kiyobuye ngo namo ngombwa ugiye kuvuga ibere mujye mureka ibikino ngende kuvuga ku bakobwa n'abahungu bagumiwe badadari ni kazi abahungu nabo baragumirwa abahungu nabo baragumirwa erega buriya ngo abahungu burya rimwe na rimwe babyarira iwabo abahungu babyarira iwabo ese biteye indukiri iwabo
buriya ababyeyi babo ako ni akandi gashya amenye nawe byitwa ko abyariye iwabo iyo abyaye kabiri gatatu se abyara ku bagore batandukanye ahubwo buriya hari ukuntu bamwe babita ngo ni abamerifiye nyine baba barabyariye uyu mwaba wa perise bo abaperi gariso ariko rero amambere ubwo haheruka wa mushinga sinigeze kubona nimbati nawe nguyu yahagarariye ngo abagabo babyariye iwabo cyangwa mwarabyize amashuri ntimwigana turigana ariko buriya hari aho dutandukanira buriya iyo turenze ku ishuri buri wese amenya ibye ntabwo biba byoroshye adederi we Zene umesa afite akazi kari hejuru ahubwo yewe ni umukomisiyoneri wabigize umwuga wagendanaga ntanabizi umushinga wanjye uranditse kazi ni kazi rwose umushinga nta muntu ushaka ikibanza cya make ko abantu ufite ikibanza okay ahubwo nyifite umuntu yambaje ikira barashaka inzu ya $30,000 kazi kabonetse hariyo mu gipangu yo guturamo mbega wari inzu y'amasazira ahantu yasaze akazi kabonetse yubatse gute yubatswe mu buryo bugezweho iri ahantu ntabwo iri ahantu mu kanuze $30,000 nziza yabitinjira imodoka se iri ahantu nyine heza rigerega inzu aba ari yubatse neza ari kuri mu yambwiye mu bice bya Ruyenzi Ruyenzi cyangwa se Nyamirambo nta nubwo hazi kereka iyo ngiyo umuntu arabanza akayisura umuntu yabanza akayisura ariko ufite nyinshi inzu ndazifite cyane kabisa n'ibibanza byinshi bari 130 rero gira ngo umukiriya yabonetse tayari umukiriya yabonetse mfite inzu nyinshi uri kumva ibibanza byinshi kora akazi rero sinumva akazi kabonetse hari n'akamodoka kagize kameze ukuntu ka $8,000,000 kandi karacyari kose ni aka 2013 Ramaza hari ikindi usigaje se ntusigaje kugera ku modoka ibindi byose ntiwa bisore sinakubwiraga mfite umugore mwiza niko kanyamuneza ubona afite kuri cyuma rero kuri cyuma ajya twikira muramo kandi wakagura Ramaza ntago $8,000,000 imodoka ya 2013 wayigura ukagiye uyitwaramo uravuga bizaza rega ntabwo nagakwiye kugenda n'amaguru bizaza aho se madede nyine waravuze uti ndibo bahuze njye na Telesifori none se sinabwiye nyine ko akazi nkora ari akukomisiyoneri urabona ntahuje abantu b'abagabo bakicarana nabahuje kabisa mugira ukuntu muganiramo nimushakamo n'amezi ibi biganiro byaba ariko ntabwo mwamezi byaba ari nabyo da nanjye ndi hagati yanyu ndi umuhuza nka numwa amabanga bageze kure Ramaza ubwo nabivuga gutera nabihera he nabahuje kabisa watangiye akazi nimwinanirwa buri wese nimwinanirwa ndamenya ko uyu mwuga ndawuvamo iyo bisoza n'ubundi ko umwuga ndawuvamo kabisa n'abatari uwanjye ko wari wagatangiye ibisoza kanabwo burasi wajya umenya ubwenge ukareka ubu ntuzi ubuntu by'ubugwari ko nzi ko uri umuntu w'umugabo niko njufata ibintu nawe ubizi ntakugize ivugire dore singuye umugabo imbere yawe afite icyo ushaka nawe ufite icyo ushaka bimeze bite se ntako bimeze ubwo se ndaguhera hera oya kandi zari ikibazo wabura aho uhera umuntu w'umugabo ra wanahabura burya mugenzi wawe kare tuganire none se ko aricyo cyatuzanye wananyumva utananyumva nyine wananyumva utaranyumva nyine ukabyihorera byose ni ikiganiro iyo ugiye gusaba umuntu ari nk'ikintu mushakaho urabivuga ugategereza igihe cyose ntukagiteganya ikintu kibi jya wumva ko ibintu byose bishoboka niyo mpamvu wakoze kariya kazi jya wumva ko ibintu byose ugomba kubibona bishoboka niyo mpamvu ushobora kujyana umuntu ahantu ukavuga arahagura ugakoresha trike zose ku buryo aho hantu uwo muntu agomba kumva ko icyo kintu agikeneye ariya buriya ngo kwifuza ni icyaha muri Bibiliya ariko sinzi maze se mpfukame mu nsengere ko none se Telesifo wagize uti ngo ntiwabona aho bihera reka nkubwire Ramaza umuntu w'umugabo buriya nubwo biba bigoye nyine ariko buriya banza ari nacyo cyaha tugira Imana izanatubabarira kwifuza umugore wundi
ufite umugore mwiza koko se ariko rero ahubwo nibanza umbwira hariya bijyana n'inkwano ubwinshi bw'inkwano cyangwa se ariko rero uzi ko abantu bose bamwana basigaye babimbwira ngo buriya umuntu nkurikira mu mugore mwiza ngo ni mama Sava papa Sava ngo nawe ko buriya ngo niwe muntu muri lokatse yacu ngo njye ndabanza papa Sava agakurikira Margarita Ndimbati Margarita Dafi oya Dafi kwa jari Margarita wa Ndimbati cyangwa Dafi wako kirimbuye mu kanya bavugana dore umuntu uyoboye dore umuntu uyoboye oya iwe ndabyemera n'uruca abana Dafi nawe nakase buriya ari ukuntu Imana iguha ibintu nyine wowe se ruriya imodoka ufite shana ruraruza ubonye imodoka yaparitse hariya mwiyambwira ngo imodoka uzi ko biriya mba bibona nk'ibidahari buriya rero ngenda umuntu ukunda imodoka cyane ariko nta bushobozi ndabona nyine bwo kuyigura ariko iyo modoka yawe ndayikunda byahatana none se ntureka nkwereke rero ko ibintu byoroshye ese niba ukunda imodoka yanjye nkakunda umugore wawe twaguranye byashoboka se nta kibazo ntawe biganira impamo y'Imana ngiye nta kibazo byashoboka ukamira modoka yawe umugore umuha imodoka muha imodoka byohererekanwa Ramazani noteri uri buri sinyara arandika ngo iki Ramazani ubwo funguye gutya ndimo gusohoka mvuye muri ruriya rupajero we ariko imodoka ariko ntabwo ngiye kuyigwa kuko nanjye nta cyizere ndagira cyuko ibyo bintu nubwo mbivuze none se gaso uri seriye ko ni ukuri kw'Imana ngiye niba ubyemera nta kibazo bambwiza ukuri agura umugore yewe na byaba ari nk'ibiganiro biri aho ngaho mu imodoka inzu se kandi inzu yayivuze inzu ubwo nkajya kubiwe oya nyine ngirabizi ko nkodesha ari nawe ukodesha urumva gashatse vuba ndogoye vuba imodoka rero oya yo imodoka nayo cyo kuzi imodoka yawe ndayikunda pe we ninzi niyo wayirorera we niba ubyemera mbwira ahubwo se gaso wowe ibyo uvuga no kuri ise imodoka se si yanjye arongera kubaza wenda ahubwo wowe nubwo umugore ari uwawe niwe byabigomba umugore wanjye mufite uburenganzira ubu mufite ese si uwanjye si wamushatse se arongera wamushakiye nta kibazo rero nta kibazo wamira imodoka gaso aya gaso si we muhuza si we muhuza umugore uramuzana ntumuzana umuhuza se yabiri serese dore kontakte bayimpaye urufunguzo rw'inzu narwo yarumpaye narwo ndumuye na safita iparika nabana na mucumbiki cyo guparika no rwa gate ntago nayiparika iwawe wayimpaye njukanga gukingura ya nago cyangwa sanga ufite indi kontakte ngibibaho zana nkwereke nkubwire rero ntaza kuruhera uri serious nimba uri seriye ko ariko rero ngewe ahubwo sinjya nkora n'abantu badafata imyanzuro yihuse oya nta burage nanjye mfite ariko nta burage mfite uriya muzinga w'imodoka umpaye nese gaso sinsazanye perime noneho byoroshye rero sazanye perime rwose reka nanjye nkwereke rero nkwereke ukuntu ibintu byose bishoboka sibyo ariko rero icyo ntari bukore ni ukumugoteretera muzane nirwari urirwariza umuhamagara aza ahangaha muraba muri gukata murya kanyenga zimaba muri kumwe se ngewe ntaribi nawe ndaba ndi kumuvugisha mbese wowe byacamo ukabeberwa sinahita nkora nta kibazo nimumara kuyama ngewe izindi serivisi zose mu nsaba ndaziba biroroshye reka mbikore biroroshye rwose biroroshye cyane ahubwo rero aka kawe ngiye kugatwaza gahoro naza gukomeza nkanywa ntaramenya niba binacamo ibyo ni ibintu byoroshye biroroshye ni nko kuzimya buji hatungi icyorezo yakijimije byagenze imodoka ndugiye mu munsi yatinze sincyana nibwo bari bakibagaza kaga tipe ntikagikora hano kamanode ahubwo reka muhamagare iminsi nakabona umenye barakirukanye kagira amafuti menshi abona se zakareka Allo? Allo? Anu Hey! Vite se chérie. Oya ndi hafi ndi hano kwa papa Sava. Bo, sasa rero araga komande nari nashyirishijeho. Bo wazuka gatora ngiye nari simbukiye hano gatoya. Iyo nakishyuye, ubwo basumva aragenda nakishyuye.
oya ntitunganye birenze ubwo ari wowe ugiye gutinda oya ntutinde karenda kuboneka nanjye reka simbukire ahantu gato nta kibazo sibyo sawa ngoraje byaciyemo ubwo bari batabasanga hano byaciyemo rwose amaze marimo akakabye adede ngiye kugutembereza mu modoka wumva ukuntu ngenzi gutwara ryari ngewe ngenzi imodoka cyane nashaka kuturenza umuhanda babarenda oya cyenda ahubwo nuko maze igihe ntatwara ariko ngiye perime ndayisaza singiye gupfa ntarongowe turenze umuhanda kazo nuca uragenda kunywa akabidi mwana kagarura urumva rero nta kibazo ntabwo warinda kukagutumira keretse wenda inzoga wowe menya ko ugiye no gutwara wakamaremo ntari oya ntabwo nahagira zanira ko nagisha mwerekera ariko ntutume yijyana wizeye ko ramazani madede mutse tujyakanye sha mbese telefone ziragusigaye hano sije nabandi nahise nagiye kuza Ramaza ageze hese yavuze ko ageze nkaye nagiye kuza hafi kuza nyina yavuze ko ageze nkaye hafi ntabwo ariko we niba agiye kuza tugusigaye hano genda kuba nicaye nyine naza tugenda mu gihe ategereje ko bamuhereza komande niho nanjye mpita mfatiraho nyine agafanta kangera David nshatse mukambura twahamagaye biteze yabagaye imyotsi babaye imyotsi yakatana ndi kumva urasinze ukuntu agatutsi kankubise kubera ubushyuhe burimo n'abakiriya bari bakibuka n'abakiriya iyo abakiriya ari bakeya umuntu aragenda akahaza akantu ni nk'ubute cyangwa ubunebwe akantu kakwibikamo mbese mwari mutarayishyiraho hari byagezeho nyine ariko sinzi ngo niba hari imirimo mwashakaga niba twabashyira muhe nk'iminota ataranye umuntu aje kubireba mubwiye ko mu minota 30 birabonetse we nahita bikubaza nushaka igenda nta kibazo uraho neza amakuru neza biragenda biragenda niwe madamu Ramazani ni njyewe wansuje cyane simusuje se we yansuhuza ariko ahubwo se abaha ngaha bari hehe reba ubwo bashobora kuba barimo hatungi yego ndakumva bite hatungi wi uhite se ubinkorera nanjye vuba uwo muntu se yaba yicaye hano se hari naho se niyo wakwicara hano ni hagari wakwicara n'ahantu wumva hose ushaka ariko gusa simbona hari undi muntu wari wicaye oya ngaha ni uko batanduruye nta muntu uri hano nta kibazo ahubwo mubwira kuzane ibi byose se byari ibyawe uramukiza ibi byose byari ibyawe ni abantu twari twicanye ko bo bagiye tubazanire iki se ndamwikiza hari amazi amazi arahari bariya njye niyo n'inywera yaba arashyushye yaba arakonje aka kawayini ntabwo oya sinjya nsomaho rwose ako ngaho ndi umwere kuri ko ese basiwanywaga none se hari iki kitari ibisembuye ariko dufite amaji atandukanye y'ubwoko bwose ibintu by'amarimonade byose turi nabyo genda uzanire fanta ziranacitura ariko idakonje ubwira nishyushye nta kibazo muzanire kabisa ariko ntutinde oya ntabwo ntinda ariko amakuru se amakuru ni meza biragenda harya si wowe telefone se buri uranazi se niyo mpamvu nagusabye kunsuhuza urabyanga kumbura nazi nagusuhuje ariko nagusuhuje se takuzi none se muri karitsiye si ho ntuye wese ho utuye abantu b'abageni muhurira nzerukana mu bukwe kandi ntitwahuye nka rimwe gusa numva kutamenya rwose ahandi ariko mumeze neza tumeze neza turi aho nta kibazo mwebwe se mumeze mute natwe tumeze mu rugo muramenyereye nta kibazo nta kibazo ako se iyo uri mu rugo ntabwo
kora akantu ngo relaxe nyine ni ngombwa wambaye nk'abaririmbyi nk'abaririmbyi cyangwa ni uburyo ubu urabona nambaye iniforume ya korali ukuntu nabonye ubu urabona nambaye iniforume ya korali oya ndavuga aho biba bigera nyine nta karahure se ariko tugabanyeho hano ko bagiye ndabona aba bagiye nta kibazo rero nanjye ni ariko ndaza kukubwira niba uri bunyengere ko yigizeyo si meza neza ko yigizeyo oya nanga nubona ko mba mfite amavi maremare nanga ko nza gukoma akarahuri nubona nicaye gutya wenda naba numva ko kanagoye nagafata nta kibazo ihangane rwose nta kibazo manudi namubuze te gukurikirana n'imirimo yo muri cuisine oya ariko nabyikorera nabyo nta birenze bo hanyuma ubwo komande mu kanya gato ndabanyifuza wabikora vuba nta kibazo rwose mu kanya ndabanyibazaniye sawa rero mukomeze mu ubwo ngaho rero n'ibyo binyobwa capurisha rero nawo mugirire vuba ntimunzi se bite se mumeze mute tumeze neza nta kibazo mwebwe ko nta marushanwa ajya abaho ngewe nari buzayatera inkunga akaboko amarushanwa ajyanye n'iki y'abantu beza dufite muri iyi karitsiye abadamu beza Ramazana arya neza pe ushatse kuvuga iki dufite umugore mwiza nese umugore baramurya buriya ariko byaba n'ibiryo by'umugabo keretse iyo mamuze ko ari undi byari kubabaza ni ahantu biba bihuriye kuba umuntu ari umugore we ntabwo bivuze ko ari isahani ariraho basi mumbabarire niba nari mvuze nabi ntabwo se muratangira gucuruza ko nuba Ramazana ariyo gahunda yari arimo biri hafi birasa nk'ibigeze ku musozo kuko aho umuntu azakorera nagushakira icyo ukora ntabwo waguma mu rugo anaturebe buriya ngo twarabanye Ramazani nta kibazo abaye ataranayabona twamwaranje ariko ukakora oya buriya nawe arabitekereza ni umuntu w'umugabo kandi nawe ntekereza ko kuba nicaye mu rugo bitamushimishije akeneye sapoti yanjye byanamushimisha ariko ukureba atabaze ikintu abo oya wese kutanywa ko maze umwanya ariko biranahagije ubu ngubu najya nkafata nakureba nkaba nkunyweye nta kibazo ko nta ntuzoba gira confidence y'ukuntu nabonye iteye n'ubundi wambara nka twa tuntu tuba tugira ahangaha tugeze hano noneho twagongana nibura ukaba ntacyo twari kukwereka ni nyine nyereka utankozeho sinabibona se ntabwo mfite ubumuga bw'amaso umbwiye witanzeho urugero kuri wowe nareba icyo ushatse kuvuga hejuru y'amavi nyine ariko ngenda umugore w'umugabo arabyanga umugabo wawe oya ntabyanga ariko numva ari byo bimpaye amahoro se bite byawe oya nese no kureba nakaba ikintu wambaye urumva ari igikosa amaso yawe aba mu ntoki biramfasha buri gihe nkozeho numva oya ntabwo ngiye ibyo ngibyo mbikunda oya ariko sari ikibazo ariko ciyazi ko udashaka se wabaye iki ko ndi kureba ntabiri kubona watinya umugabo kubera ukiri umugeni ukuvuga ko aho reba hari intebe uyikuye abantu yigejeje ubu ni ukuvuga ko uvuga se numve uri kunyuma kumva birenze ibi ushaka se n'ibi sinzi ikintu nese ndi kubangira ko nkwegereye ubwo hari ikibazo aya ntabwo mbangamiye kitse niba utinya wenda ko umugabo yaza asanga hatarimo nka metero bikaba ikibazo oya umutima mubiri Ramazana agira rwose buriya nta kibazo cye
ni uduki twakumenetse hako se bite wa mugabo we ufite ikihe kibazo se bite byawe wa mugabo wa bite byawe wese ibintu byose kucyubigira inama hako se abagabo iki gihe muteye mute ntase duguteye ushobora kundekura ntunkoreho isubiza intoki ziraha none se urankora aho ushaka hiki uraho nangire ubuse kuba unkozeho uranshaka iki wa mugabo niba ndagira nkwereke hahandi unyereke iki se ariko se ikibazo ufite ni iki ahubwo wowe ikibazo ufite ni iki excuse me urashaka iki bite byawe ariko se watuje kare nkubwire njye hari imikino ntajya nkunda mu buzima bwanjye njye hari imikino ntajya nkunda reka nkwereke ikintu cyoroshye ubu kuba naba nkufasheho gutya urumva ari ikibazo ese urashaka iki ufite ikihe kibazo si watangiye mbona ari ibintu by'imikino ariko ndabona ntazi icyo ushaka ubwo ugereje nk'iyo ntebe y'abandi wiciye nese urashakaho iki wanditse niba ushaka ko dusangira fata icyunywa nanjye fata icyonwa urankora ko ushaka njyewe urabona ndi imineke urabona ngiye ndivo kukandagura ngo ngoki ubu ndi kuwukanda se igira hino wijya kora ariko ndakwiyana kibuka wambereye n'ubutaha n'ikindi gihe ntuzajya undeba uzajya ureba hirya iriya ntabwo ngiye iyo mikino ngiye nyikunda ndi umugore w'umugabo kandi wiyubashye songo meze bitese byaciyemo se mereza konati cyangwa gasa ndarimenye pe iri cyumenye itara ry'inyuma nizere ko ushyizemo iri nshyashya nizere ko uje washyizemo iri nshyashya ntarerimo ni ukuri ko nasanze imodoka yanjye yamenetse nanjye nagufomoza ubudigi wenda kwa gapasu kampa ishitani wowe y'idayimoni ubundi wowe ntabwo wari uzi ko ari uko ishitani ninde ziba nawe meza ko ntacyo Ramaza ibi bintu hari ibintu wari ubiziho njyewe ndi pase ya gaso reka nanjye mbivuge nyine mbisobanure sobanura nyine yari gahunda yo kugurana mugurana iki nyine akamaro ari imodoka rwiza nanjye nyine nkamuguha ukagira ute bisubire ukagira ute nkamuguha nyine ubu nabaye ingurane njyewe ariko se wowe kwamwe ko ibintu byose ubizi ubunanijwe n'iki wowe ariko mwese ibintu mwe muri kumbwira mwagiye mu byumva ese niwambwiye ko uzi gutereta Madede nawe ibintu wari ubiziho cyane ariko n'umugabo wawe wakoze iki mbwira ukuntu byagenze nyine mbwira ukuntu byagenze umugabo wawe yashegeye imodoka ya Teresifori nawe yaragushegeye biba ngombwa ko bagurana aravuga ati ngenda guha umugore wanjye mbese ntabwo ureba ukuntu yongegera impinduka nawe uringegera wamuhirimbiriwe umva mbwire Madede itonde nawe sigara niyingegera nayo ndajyana n'ugiye kwisana amafaranga yanjye ntabwo bagina batama amafaranga arava ahangaha ari imodoka mbonye ikintu kigenze nuko nabahuje kandi mwahuye amafaranga yanjye nayakore mwanze mugishyira amafaranga yanjye muri amafaranga yanjye imodoka se ndayibonye Madede ibyo ngibyo ngiye birandeba akazi tega amatwi ubanza inyuma nawe wagitarashira bicyahurije mu amafaranga yanjye wari kuvuga amafaranga muri aba ngaba ninde nize mwajyana wari uri mu nyungu cyane pereza amafaranga yanjye sigara wari wanabishegeye njyewe amafaranga yanjye nakwishyura ari imodoka mpereza amafaranga yanjye nizere ko nsanga imodoka yanjye ari nzima mpereza amafaranga ibi bintu niyo wabishegeye niyo wanzanye muri iyi mikino kandi njye ntabwo ngenda nkorera ubusa ndakwiye mpeza amafaranga